muri imyaka 27 hari ibyo igihugu cyagezeho nk'igihugu mu nzego zitandukanye. Ariko nanone waza ku muntu ku giti cye ugasanga nawe hari aho yavuye n'aho yagiye benshi bagiye bigarukaho. None sinabo zatu uyu munsi gihe none ngufata nk'isabukuru y'amavuko kuko uwo ndi uyu munsi nuko habayeho kubohora u Rwanda. Bitumye nshaka kugaruka tuvuye kuri rusange mbaga ku myaka 27 mwebwe Bamporiki Edouard mwari muri hehe ugereranije naho tubabona uyu munsi. N'urugendo nge urumva navuye Kinyamasheke myaka 27 ishize, nari mfite imyaka 11, nari umwana utekereza ko igisekuru cy'iwacu bari ikintu bagiye baragana kuva ku gisekuru cya 9 iwacu bagira abagabo bake, nanjye navutse ndi umuhungu umwe, bagenda baragana ibintu bya ishyamba. Hari ishyamba rituruka kwa sokuruza wa 9 ry'inturusu ririmo ibiti nka 18. Uwo murage uva kuri sogokuruza ubu ni ngiye ugezeho. Nararirebaga rero mu myaka 11 nkumva ntegereje igihe gusa sogokuru azavugira ko ari ryanjye, kuko papa nta yapfuye mfite imyaka 6. Ibitekerezo byanjye ntibyasohokaga iwacu ngo numve nagera kuri santere y'ahantu hitwa Kibogora. Nabonaga ari kure cyane cyane. Urare intekerezo z'umwana zireshya nuko asanze se na nyina batekereza. Noneho yateri ntambwe yajya kwiga zikareshya nuko mwarimu we yatekereza. Nabo bigana uko batekereza. Hakazamo akantu ko kwivukira, wenda ukaba washaka gutera intambwe ariko rimwe na rimwe waba utarererwa heza bakakubwira ngo ave warutugu utaza gusomba ijosi. Ni ukuvuga ngo imitekerereze yanjye ntabwo nari umuntu washobora gutekereza ko naturi Kibogora. Kandi Kibogora kuva iwacu n'amaguru y'Kibogora ni minota 45. Imyaka rero 27 Bamporiki warenze Kibogora akarenga ku Kibuye akarenga Igitarama akarenga Nyabugogo agaturi Kanombe nk'umuntu. N'urugendo ubwarwo uruganirije nyirarwo rurimo ibyiringiro by'ubuzima. Ibyo byiringiro by'ubuzima rero nta kindi kintu bishingiyeho, ni politike nzima, politike itekerezwa n'abantu bake ariko batekereza benshi. Nuvuga ngo inkotanyi zitekereza kubohora u Rwanda no kubaka u Rwanda ntabwo zari zizi abantu nka Bamporiki na Epa, abantu abari kutwumva, ntabwo zavugaga umuntu azavugaga ese u Rwanda niba rufite miliyoni 15 ruzaba abantu bazaba babayeho bate, bazaba bivuza he, bazaba biga he, bazaba business, bazaba bakora ubucuruzi bate, n'ibiki tuzakora bizaba bibungura. Ariko kugira ngo twumve ko byagezweho ni ukuganira n'umwana witwa Bamporiki utari ufite ibyiringiro bimugeza mu ityazo muri santere y'Ikibogora, ariko wateye intambwe kubera ko hari bisi muvanayo, hari politike yamwiteguye. Ubundi aba bana tubyara mwese ndabona uwayo kubagana ya byara umuntu cyangwa se cyangwa n'utakubagana wenda akabikora mu akoze mu nzira nziza, kuko ndabona rwose hari ubwana harasimbuwe n'ibindi by'ubwanwa n'iki mwarakuze. Ni ukuvuga ngo uko utekereza no kugira umugisha w'igihugu gitekereza buriya ni nk'ifumbire riri mu murima, ku buryo rwa rubuto ruje rwisanga rutazuma, rwisanga rutaguye kumanga. Abana bavuka iki gihe politiki bavukiramo ifite abo yavunnye itari hari barayitekereza bayishyiraho. Njyewe rero biragora kubivuga pe, kereka abanyarwanda ariko tumaze no kuba abantu. Kera umuntu yaravugaga ngo wenda navuye cyangwa ngo mfite ibi ngerageze Nyabugogo mfite balance y'ibiceri 300. Urumva ubundi iyo ushaka kuvuga ubuzima uburebera uko umuntu ahagaze uko ari kwiyumva, amashuri yize, imitungo afite, so n'uburyo wenda yumva politiki ihari. Sinzi niba ibyo ndi kuba byumvikana. So waravuye Cyangugu muri 2000 ufite ibiceri 300, ibiceri kimwe, 2, 3, 300, ukisanga Nyabugogo nta siko wanyu, nta nyogosenge, nta nyoko wanyu, uhasanze politiki y'inkotanyi gusa. Donc ubuye cyangwa na politiki ariko ntuzi ko ihari, gusuraje ariko iyo politiki irahari. Ntabwo wari uzi ko ihari icyo gihe. No, ntabwo naje nkurikiye politiki, naje meze nk'umuntu ufite nari abandi ba my god yo story y'umuntu ari ndende biragorana. Njyewe muri Troncome ntabwo nagize amahirwe yo kujya kwiga mu wa 4, niga mu wa 3 baramfunze nyina bagenzi banjye ba 5 kubera impamvu zari zihari. Batwitiranyije n'ibisambo badufungana nabyo icyumweru cyose badufungura Troncome bamaze kuyikora. So abana bafite ubushobozi bajya muri prive, noneho njyewe nzi Kigali
ntumbwire ngo cyakora naje nje gushaka umuntu witwa Mibirizi njya mbivuga w'umuririmbyi ko twari twarahuye mu marushanwa nza kumushaka ngo numve ko nahindura nagira ikindi kintu numva kuko kwiga byari binaniranye ariko mu byukuri nsanga hari politique nyine nkaje ngenda mbona ibintu uko mbonye opportunity nkayijyamo cyane cyane by'ubuhanzi by'ubusizi so nza kwisanga ndu umuntu nyine kubera politique ihari uri kugenda winjira mu bwiza bwateguwe ntabizi ariko nashaka kugira ngo kuko cyabi kiganiro kwacyo ufasha umuntu ufite ibicere 300 muri 2 ubwo hari nabandi bantu bari bari muri nyabugogo bafite amakarito uyu munsi bafite amayetage kuko nabafite mfite umuhungu w'ishuti yanjye wacuruzaga ikarito nyabugogo ufite billions kandi yaracuruje ariko ngiye kuyako nakoze ubuhanzi bumpa amafaranga bigeze ya gatatu agiye kuba menshi njya muri politique numva biranejeje kuba umuryango inkotanyi wantuma gukorera u Rwanda noneho mu buryo bw'akazi ubihemberwa ariko niba ufasha ibintu bamuhora icyo atunze ukabigurisha ntabwo haburamo miliyari pe uyu munsi ari wari ufite ibiceri 300 ugiye gushaka umuntu yahemukiye yagambaniye yibye ngo abigereho byakubera ubushakashatsi watakazamo amafaranga gusa ariko ntacyo wabona so nokuvuga ngo nta anko nta anti nta nyirasenge nta nyirarume nta muntu yaje kuzungura ibiceri 300 yasanze hari igihugu gifite politique ituma umuntu tekereza yabaho bivuze iki rero biravuze ngo uwo muntu muganiriye nabandi bakubye hari abari bafite ibyo biceri ndabatunze miliyari nk'5 nge nivugiye ibyanjye kuko ibyanjye ndabizi ubwo urumva urwo Rwanda rurimo abantu babashije kugira icyo bageraho babeshejeho abandi kuko kuvuga ngo umuntu afite miliyari 5 afite miliyari 10 buriya ntarubwo ari kuvuga ngo arayaryamamo cyangwa ari kuri banki yatanze ubuzima afite abantu 10, 15, 20 bakora batunze imiryango babikuye ku kuba hari ibyo yatekereje akora nabo bazatanga imirimo mu myaka 10 kwibohora ku Rwanda kurimo ubuzima bufatika ibi bintu tureba muri Kigali njye nageze Kigali muri 2 inzu zari Kigali za nyinshi zari cyaga n'abantu none inzu zihari kuziriba no kurarama biriya ni ibikorwa bishingiye kuri politique nziza ariko by'ikimenyetso cyo kwibohora nk'urugendo rugana ku bukungu bubereye u Rwanda nkurikije urugero utanze utigiye nageze muri 2 muri Kigali n'ibiceri 300 uyu munsi ufashe ibyo mutunze byose ushobora kubonamo miliyari atari ko nasanze politique ubwayo yari ihari ariyo yatumye ugenda ujya muri ibyo byose ukajya mu hanze ari ubyoroheje nashoye ibiceri 300 muri politique nziza none ubu ngubu maze kungukamo miliyari irenga kandi ku myaka nka 50 ubwo zikwikuza abaziri nka 10 kandi zo mu nzira nziza wasobanura yaba kuri televiziyo na radio icyo nicyo nshaka kubaza rero usibye politique nziza washoyemo yari ihari wowe byagusabye iki icyambere byansabye kuyemera kwemera ko iyo politique ihari ikindi buriya nk'abantu bakiri bato abakurambere bacu ntago baryaga imbuto nibi biceri 300 byarambere imbuto narihanganye ndayibiba nejeje nongera mbika imbuto buriya hari ukuntu nibuka nka muri 2008 mbuwa mbere muri Amerika mu bintu byo kwandika amafilime bamembye $30,000 by'amadolari sinakuramo n'igiceri cy'10 ngo nwe ni sengere fanta ya orange mera nkaho nyahawe nanye ndayabiba ariko ibyezemo uyu munsi nangiye mbere bye ndeba nk'icyo cyemezo nafashe cyo kutagura ikibanza cyo kutayagura ivatiri cyo kudahamagara abantu ngo twishimire ko nabaye wa mbere muri Amerika nkavana aya mafaranga ngiye kuyabiba na niyera zeri nabo numba zarumbi nuvuga ngo ibino bintu abanyarwanda bankurikiye bambabarire twumve neza ko umeze nk'uri gutanga urugero kwitangaho urugero ubyumvishe nabe wagira ngo umuntu arirata ariko nge nagize umugisha wo kuba nava muri Amerika mba mu nzu ya 5 yanzu ugeramo ugasanga umuntu abana n'igitanda n'inkweto n'imbabura n'isafuri donc wowe n'ibyawe mu bana mwaramenyeranye none wabona miliyoni hafi 30 yashyize uyu munsi yenda kugeza ari nka 25 ntuterwe n'ikintu kivuga ngo ujya kuba mu nzu y'100,000 ukemera kuba muri ubwo buzima kugira ngo ukibonye kikubere imbuto buriya rero iyo wamaze gutekereza ko hari icyo ushaka kugeraho ukareba icyo ukeneye ngo ukigereho ukihanganira ko ugatsinda none ngo hadacurejo ugerayo
ingorane tugira nuko hari igihe none hacurejo ariko iyo wagize amahirwe ejo hashize ntihabe haracuze none none n'ejo hashize wabiteranya ukagomeza kubibyaza mu cyo wabibira ngo ejo hazagerweho ejo uhagera wemye nge numva ruko byangendekeye nanze ko none hacurejo nzahora nanga ko none hacurejo niyo naba nzingwejo ubuzima bwanjye bwo mwisi buzarangira sinzemera ko none hacurejo kuko ejo nzahasigira abanjye mubivuze neza ati kura gushora abicara 300 uyu munsi kabyari yongere byarabaye ibintu byiza kandi byumvikana binatanga icyizere ni inkuru nziza kandi ntekereza ko yigisha cyane ariko nk'umuntu urimo kutwumva none ahangaha nawe wenda wibereye ahantu mu cyaro runaka uyu munsi igishoro cye kibiki kuko ya politiki irahari yarakomeje no kugenda yaguka uno munsi washora iki urubyiruko urimo kutwumva none ubundi dukwiye kuzaba igihugu kitagira ingorane nyinshi ariko aho ingorane ziri niho haba hari amahirwe yo gutera imbere ubundi umuntu mukuru imyaka 18 kuzamura akwiye gukora ubutasi agatata akaba ariko ahantuye hari izihengorane akazireba none yavuga ati ese izi ingorane zambera amahirwe zite nuko abantu batera imbere batekereza iyo umuntu atangiye gutekereza ko ibyo ari kubona hafi ye yakiruka akabihunga tuvuge utuye ahantu hataba interineti hataba umuriro hataba amazi ugahita ubona ibyo bintu birakurenze ntiwabishobora ariko ikintu gishobora gusimbura umuriro ni iki ni peteroli ni buji ni bibiriti donc kureba ingorane zihari ko bamwe mu bushobozi bwanjye iki kintu nkizanye naba ntekereje aba bantu kukinkuraho bazakingurira nibangurira bizanyungura n'ingwizi inyungu nzarangura ikirenze iki ubu tugeze aho tugira n'abana bajye gucukura imisozi hataba amazi bakayavana mu kuzimu bakayaha abaturage ibyo ngibyo byumvikana nka tekinoloji ariko kubitekereza ushobora kubitekereza utarabyize ugashaka ababyize mukabikorana uvuga ngo u Rwanda nge ntekereza ko were kuza Kigali byatumye ibyanjye byihuta ariko ntekereza ko niyo ngo umenye amasheke ubu nari namaze gutsinda kuko naje Kigali narageze i Kamembe nari namaze gutsinda umwuka wambwiraga ko ntashobora kuva Remera iwacu ngo ngere mwe ikibogora kuba nari namaze kugera i Kamembe kugera ikibogora nkakorera byari gukunda buriya ikintu cyose umuntu wese agomba gukora ni ugusohoka niba ufite ingorane zizingiye iwanyu sohoka urebe ko abaturanyi babayeho umenye icyo bakurushije utere intambwe yo kwigana buriya nzahora mbivuga igihe cyose muzamo amikoro kwiga kwiza no kwigana kwibohora kwiza no kwigana inkotanyi hari ibibazo abantu bohereje kimwe bazo tubone kuki wagiye ko ari mu buhanzi waje kujya muri politike ute ni iki cyatumye ujyayo nyuma undaraza ngo we navuze ko yabigukunde ngo gukomeza gukina mu runana ngo ubundi ngo ko byakabaye ari ibintu bitari ku rwego rwawe kuki wabikomeje ibyo bibazo bibiri mu bisubizo buriya rero icyo ubyaza umusaruro gihora ku rwego rwawe zindi byumvikana yego ikintu cyose kikwinjiriza kiba kiri ku rwego rwawe iyo wabonye ko ibintu bidashobora kukwinjiriza bitashobora kukuruhura kuko nkangira urunana mu by'ukuri iyo mfite umunaniro hari ukuntu imirimo abantu bakora ibananiza no kugomeza gutekereza ko ngiye nkora politike bashobora kubwira umugore wanjye ati nyaruka ukore n'ibi ngibi biduteza imbere kuko nge ntemerewe kubikora nandika ibitabo murabizi ejo bundi nagize umugisha abantu bangurira uburenganzira bw'ibitabo bimwe nanditse n'icyo ntarasohora ariko ndakubwiza ukuri amafaranga bampaye ni menshi pe ni menshi urumva iyo ubyirengagije ukabitera umugongo ayo mahirwe nta ubona yo ubuyirengagije gutera umugongo ikikungura ni ugutera umugongo amahirwe yaraje gusanga so nkuru nanangira uranduhura noneho nataha nkandika mu by'ukuri ikintu kingora ubu ni ukwamamaza ibyo nanditse ariko ndandika ni ukuba nshobora gukora filime ejo nkayikina ariko ndazandika rero ikintu wabajije ngo kuki navuye mu buhanzi ubundi abanyarwanda twese imirimo yose dukora guhora twiteguye ko igihugu nikiguhamagara uzarambika ibyo wari urangaje imbere ibyo wari ucigatiye ukitaba igihugu kandi cyaguhamagara bakitaba kare nyine ukaba witeguye kukira gutuma kure ngewe nta kintu na kimwe natunga narutisha kuba umuryango FPR inkotanyi warangira icyizere ukantuma niyo nagira billion and billions nta na kimwe kizigera kinezeza nko kuba
fata urugero duhindura itegeko nshinga abaturage babisabye kuba nyine naricaye mu nteko ngatora yego bampamagaye bwa mbere bampora iki wahamagarwa kuri nimero ya mbere kubera ko ari ku izina ryanjye data yarinyise nkavuga ngo ibyo abanyarwanda basabye ndabitoye yego nzarinda nyamwijuru bira bintu utarabona amafaranga wabigura abanyarwanda bisabye umutware wabo kugomeza kubiyobora kubayobora ariko bakeneye ko inteko ibyemeza bigahurira no kuyirimo ntabwo wabijyana mu bindi bintu iyo ugize umugisha igihugu kikagutuma mu gihe kigutumye koko wenda ukagira n'umusanzu utanga kuko gukorera u Rwanda ntabwo ari ikintu cyoroshye u Rwanda rufite intego ndende igusaba kuvudukana nayo kandi ukagerageza kuba umwangamugayo ntabwo rero wabigereranya ahubwo abasaba iby'ubuhanzi bishimane nanjye ko nagiriwe icyizere mu bandi bahanzi ngatanga umusanzu noneho ku rwo ruhembe rwa politiki ariko ubundi njyewe natangiye ndi umuhanzi nzasoza ndi umuhanzi biragoye ko nakubwira ngo nzagira imyaka 60-70 nkora ibya politiki nzaba ndi umuhanzi kandi nzaba ndi umuhanzi mwiza pe ufite n'ubwo bunararibonye bwo kuba narataramanye n'abanyapolitiki narabaye mu biganza by'umutware wacu perezida wa repubulika Paul Kagame buriya nzahanga neza buriya nzahanga nyine ufite aho mvoma kutagira isoko birakagire yego iminota iraturangiranye burya se yiri kujya neza neza ariko turagira ngo mugire ubutumwa mwongera kugenera abatwumva by'umwihariko urubyiruko bujyanye n'uyu munsi wo kwibohora murakoze cyane reka mpere ku rubyiruko umukuru w'u Rwanda mu bihe bitandukanye yaduhanuye ko turi inkingi ya mwamba ubukungu bw'u Rwanda bwegamiye mu cyerekezo 2050 buri icyizere cyose kiri mu rubyiruko cyose ariko politiki y'u Rwanda yizeye urubyiruko ababyeyi b'u Rwanda bizeye urubyiruko umukuru w'u Rwanda yizeye urubyiruko ibintu byose biri mu rubyiruko kugira ngo tuzabigeremo nuko tugendera kukubaha abanyarwanda buna tugira umuco wo kubaha no kumva iyo umuntu akugira icyizere wanga ko cyapfa ubusa icyizere igihugu kidufitiye icyizere ababyeyi badufitiye icyizere umukuru w'u Rwanda dufitiye twe kugipfusha ubusa twige twigane tube bazima ikintu cyose cyayo by'ubwenge tukirinde kugizatuma tugomeza kuba inkingi ya mwamba ubukungu bw'u Rwanda rwegamiye nuko ubwenge bwacu butazayoba iki cyorezo dufite kitwa covid twirinde kwandura no kwanduza aba bakuru badufitiye icyizere kuko hari ababyeyi benshi tumaze gutakaza kubera ko abana bazerereye bakagenda nabi bakajya mu bidafite umumaro bakabanduza tubihagarike urubyiruko rw'u Rwanda nitwigana inkotanyi tukibohora kandi kose kagiye kukubohoka tukibohora dukibohora buri saha tukibohora buri segonda icyo dutekereje kidafite umumaro gahita tukibohora udategereje kumva radio udategereje kujya mu kiganiro ukavuga uti narimboshwe ndibohoye kandi ubukungu bw'u Rwanda ninge bwegamiye ndababwiza ukuri muzanabimbaze nzaba nkiriho nitugira imyaka 20 tugitekereza gutya ibihugu bituranye ibihugu bafite 58 yego ibi muzabimbaze babandi buzuza ibyangombwa ngo barashaka kujya kuba handi ibyo bizaba byaracitse tuzaba turishema ahubwo hari abantu byaranatangiye ariko ese twakoreye u Rwanda kugeraho abantu bazajya bavuga ngo ndashaka kujya kuba mu Rwanda kubera abantu bo mu Rwanda bavunitse bakarugira igihugu cyo kwifuzwa ikindi rero wenda ku mu buryo busanzwe munyemerere nshimira inkotanyi zaduhaye izina turi inkotanyi zaduhaye umurage w'ubudaheranwa zidushyiramo n'umurava wo gukotana aribyo biduha ubukungu aribyo biduha imibereho myiza uko tumeze uyu munsi arimwe murakotana nanjye ndakotana n'abadukurikiye barakotana abari hafi n'abari kure uyu murage w'ubudaheranwa twirinde kugira icyo duherana kibi ngo kiduherane ahubwo dukore dukotana kugira ngo u Rwanda rutere imbere abatari mu murongo turimo kubaka u Rwanda muri wa mushinga navuze kubaka u Rwanda nabo bibohora ikintu cyose cyaba kibaboshye yaba intekerezo mbi yaba ingengabitekerezo wavanye iwanyu cyangwa wumviye kuri radio zipfuye ibohore uze mu rugamba turimo rwo kubaka u Rwanda uyituvunisha kuko utinda kuza ariko uzazira uzasanga u Rwanda rwawe kwibona rero uri gutanga umusanzu uyu mwanya ntekereza ko bizakunezeza ubu ngubu n'ibihe bizaza so munyemerere turi kumwe tuzagomeza turi kumwe buri wese nafate ubushake n'ibiceri bike ashore muri politike nziza yo kubaka u Rwanda rwa bose mu gihe gitoya azabavuga ibiruta ibyo navugiye hano
byuko imbuto yabibye yeze kuko politiki hari wayibamo wese yasarura imana y'u Rwanda ihorana namwe murakoze cyane turabashimiye ko mwabanye natwe onkabire bamporike duhari munyamabanga leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco makoze cyane murakoze ndabashimiye